Rusimba, ndi ingangari ibereye ingabo, ndi n'ubukombe bashimira imyato, ndi rukinga mu ikomere, ndi inkuba y'imirindi imenaga bavuga isonga, ingabo sinikanga urugamba imbere gutebuka, ndi ikibago mu mahura, rugamba nkanitabara iryo songa muzi umutwe. Ndaje rugamburuza abanyingi, intongore nkiza ubwoba rukaba uyisonga, ndi rwangiza mirere rwa muhanda wa ngabo, ndi umuhanga w'umuheto, umwatsi yatarangamiye isuri ndamurasa arisenya, ntiyasukirwa amazi n'inzira nayo arabisha bisobanuza abanyabwoba. Ndacyaya ndusha imbunda kuvugiriza, nkarusha inkota gukeba, ndi n'indikura abafozi nkaza murego sinimirwa ku rugamba, sinyasubira inyuma, mpora nsiganira gutabara mu imbere, ndi nyir'ingabo y'urugangazi, iyo numvise urugamba ruri ndavumera. Andaje rwema rw'umuhungu, rusimbi rwa gisore, rusera rw'imfizi, rukara rw'ubukombe, inshongore nsize ubwoba, sinshidikanya mu b'ingenzi. Nahuye n'umukinzi mu karubanda, mwambura umuringa mwambika umurinda, ageze ngo aramfata bunyago ati ndagukumbanya nk'igikenyeri mu biraho, ndawunyanyagizaho inama, yemwe arahesha ahinduka imyenge n'uburakari bumusabye, mbona amasunzu yamenye isamba, akoma igituza agira ngo niti imitanara yarayita ati kano nawe mukuru wa rutarinda muri mirongo ndagatesha ibiryo kabyiruka. Anajya nta rwema rwo mu basango, ni muto udatoba utwono, ni gato katanyaganywa, ni mutaguha, ni gutamika, ndi n'isasu barasanye bakwe nagusharira mbirusha intare gukotsa, mbirusha umunyotwe n'ingwerekeza y'impayiragera hasi habaye imirimo rwema, nicumaho gatoya sinacubanganya ingabo yanjye, ndavora ndikwiza, ibitugu ndabigaza, impembe ndazihuza, arwema nkora mu bitara nibwira abatarazi no gukozwe mu byuma n'ukora mu byuma ibyago ndakwambika ibyago. Bidusaba kubatiriza kabona n'uwafata imitsina, amacuma acanye aramanuka, ingabo z'u Rwanda ku muheto ntiduteze ku bwajura, aradirifu ku muheto, umuziro ni ugususumira umubisha wese ku muyiga, ntibidusaba kubatiriza kabone n'uwafata imitsina, amacuma acanye aramanuka, ingabo z'u Rwanda ku muheto ntiduteze ku bwajura. Turasa gitwari twanga ubugwari, dore ko twerejwe mu mita, dore ni natwe basharizi abashirabwoba, dufite imitsi, ingabo z'u Rwanda ku muyaga biramutsinda RDF ku muyaga, umuzira ni ugususumira umubisha wese ku muyiga, ntibidusaba kubatiriza kabone n'uwafata imitsina, amacuma acanye aramanuka, ingabo z'u Rwanda ku muyaga biduteze ku bwajuka, RDF ku muyaga, umuzira ni ugususumira umubisha wese ku muyiga, ntibidusaba kubatiriza kabone n'uwafata imitsina, amacuma acanye aramanuka, ingabo z'u Rwanda ku muheto ntiduteze ku bwajuka. Abayizi turirimbane iya mbere ukwakira, hari inyuma bazi iya mbere ukwakira, turirimbane twese. Iya mbere ukwakira uwa 90 twarose inzozi nziza ko tugiye kwambuka mu gitondo cya kare, twari dusesekaye ntawaduko imbere, wowe inkotanyi. Iya mbere ukwakira uwa 90 twarose inzozi nziza ko tugiye kwambuka mu gitondo cya kare, twari dusesekaye ntawaduko imbere, oye inkotanyi, Kagitumba yishiwe, umutana wafashwe, Nagatuna yishiwe, ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoye, oye inkotanyi, Kagitumba yishiwe, umutana wafashwe, Nagatuna yishiwe. Ibirunga byafashwe, mwegere twayitoyemo. Ingabo za muvoma ubwo zirahurura, zidukubise amaso, zikizwa n'amaguru. Habyarimana nawe yirukanke Behogo, atakira abazungu ngo bamuhororere. Kagitumba yishyuwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishyuwe, ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayituyemo. Kagitumba yishyuwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishyuwe, ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayituyemo. Barunyunyusi nabo ngo barite mu gutwi, bati: "Nimuhurure tubuze umugaragu." Ubwo barahurura intwaro zikomeye, abenshi bo muri bo bariwe n'ibyanira. Kagitumba yishiwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishiwe, ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. Twifuza Ruhengeri, tubohora baboshye, abenshi bo muri bo bataha mu Nkotanyi. Amajoro rezime komanda biseruka muvunanya mbona abandi Inkotanyi. Kagitumba yishiwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishiwe, ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. None Habyarimana, ko mbona ucitse intege kandi ntakarakorwa ngo dutaye Kigali, Rwanda rw'Abanyarwanda, dukuremo iyo misho, Inkotanyi z'amarere zizarwomora. Kagitumba yijiwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yijiwe, ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. Inkotanyi, Kagitumba yishiwe, Umutara wafashwe, Nagatuna yishiwe, ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. Inkotanyi, Kagitumba yishiwe, Umutara wafashwe, Kagatuna yishiwe, ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayitoyemo. Inkotanyi. Tuzinane hari inyuma, tuzinane. Bashimiye mbikuye ku mutima, ntwari mwe ubu twari mwagize mukabohora u Rwanda. Mwari ntabwo mwigeze muwunga inshingano, urwo rugero rwiza tuzarukurikiza. Kuwa 1 Ukwakira 90, ni mwebwe ntwari mwafashe iya mbere. Inkotanyi z'amarere, Umutara mwawufashe vuba, Ruhengeri mubohora imamahanga arabimenya. Mwari, mwari mwe mwasize amateka meza, mwasize urugero rwiza, ikivi mutushije tuza. Mwari, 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 mwari mwe, oye, mwasize umurage mwiza, mwerekanye abo turi bo. Mwari turabashima, ikivi mutushije tuzacyusa. Asante Leta Rwigema na Kayitare, Mico nabo Nyenyeze, Rutamazire y'abayingana, imazi imena n'ingenzi mwenda bebuka. Reka mvuge ibigwi byanyu, mbivuge cyane. Mwari mwe mwasize imiryango yanyu, mwegure miheto. Kugira ngo muhagarike jenoside, n'abahejejwe ishyanga n'aba bataherwayo. Icyo gihe ndabyibuka, ntibyari byoroshye, mwihanganiye imbeho yo mu rugano. Izuba ryinshi, ntwari ntabwo ryabakangaga. Mbashimiye ubwo butwari bwagize. Ntwari, ntwari, ntwari mwe mwasize amateka meza, mwasize urugero rwiza. Ikivi mutushije tuzakira. Ntwari, ntwari, ntwari mwe mwasize umurage mwiza, mwerekanye abo turi bo. Ntwari, turabashima, ikivi mutushije tuzakiza. Yeah. Oh. Nyuma yo kubohora u Rwanda, twakomeje kurenda uwo busugire bw'igihugu n'abavuka Rwanda, ubumwe n'ubwiyunge, twunga Abanyarwanda. Ibidashoboka turabishobora, amahanga arumirwa. Impunzi zabujijwe gutaha tuzicyura ubwo, ari nako duhanganye n'uwasize ahekuye u Rwanda. Ibi byose, mwari, ni kubw'umurage mwadusigiye. Muruhukire mu mahoro, tuzahora tubibuka. Ntwari, ntwari mwe mwasize amateka meza, mwasize urugero rwiza, ikivi mutushije tuzagira. Ntwari, ntwari mwe mwasize umurage mwiza, berekanye abo turi bo. Ntwari, turabashima, ikivi mutushije tuzagira. Ntwari, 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 ntwari mwe mwasize umurage mwiza, berekanye abo turi bo. Ntwari, turabashima, ikivi mutushije tuzacyusa. Bahuje twese tuzinane, tuzinane. Ikivi mutushije tuzacyusa.